Mwiriho mwese abadukurikiye tubahaye ikaze ku mwanya wahari witeganyagihe mugiye kugezwaho na Francine Musanganire. Dufite ibihe by'izuba ryiganje bitewe nuko isangano ry'imiyaga yaduhaga imvura ritakiri mu karere kacu ahubwo kuri ubu rikaba riherereye mu burengerazuba bwa Afurika ndetse no mu ihembe rya Afurika. Dukurikije rero ifoto yafashwe na radar ku masaha yo kugicamunsi iragaragaza ko mu Rwanda ibicu byari bike cyane usibye mu majyaruguru y'intara y'iburengerazuba ndetse no mu karere ka Gicumbi n'ahandi mu turere tumwe na tumwe tw'intara y'iburengerazuba babonye ibicu byari byinshi kurusha ahandi ariko naho nta mvura yaguye. Reka dukomeze tureba iteganyagihe ryo ku munsi wejo ku masaha ya mitondo ndetse no ku masaha yo kugicamunsi. Kuva ku masaha ya mugitondo kugeza ku masaha yo kugicamunsi nta mvura duteganya gusa turateganya ko ku masaha ya mugitondo mu ntara ya majyaruguru y'iburengerazuba ni ya majyepfo hari bube hari ibicu biri bube ari byinshi gusa nta mvura biri butange igihe mu mujyi wa Kigali no mu ntara y'iburasirazuba ndetse no duce tumwe na tumwe tw'intara ya majyepfo hari bube hari ibicu biringaniye. Ku masaha kugicamunsi ugereranyije no ku masaha ya mugitondo mu gihugu ahenshi ibicu biziyongera gusa nanone nta mvura iteganijwe. Ku gicamunsi ipimo by'ubushyuhe nanone bizaba byiyongereye kuko I Kigali bazapima degrés Celsius 28 naho mu burasirazuba mu majyaruguru yaho hakazapimwa degrés Celsius 29. Hanze rero yo mu Rwanda tugiye kureba mu turere twa Afurika y'iburasirazuba Bujumbura hateganijwe imvura nkeya ndetse na Kampala na Entebbe ariko Nairobi nta mvura iteganijwe yo Dar es Salaam naho ku munsi wejo nta mvura ihateganijwe. Dar es Salaam hazaba hari igipimo cy'ubushyuhe kiri hejuru ugereranyije n'ahandi muri Afurika y'iburasirazuba ko hazagera kuri degrés Celsius 32 naho Nairobi ho hazaba hari hasi ho bazapima degrés Celsius 24. Hanze rero ya Afurika y'iburasirazuba mu bindi bice bya Afurika mu majyepfo ya Afurika kimwe no mu majyaruguru ya Afurika ndetse no muri Afurika yo hagati ahenshi nta mvura ihari muri iki gihe nk'uko twabibabwiye isangano ry'imiyaga riri mu karere k'iburengerazuba ndetse no mu ihembe rya Afurika akariho hateganijwe imvura muri ku munsi wejo mu mijyi yaho myinshi. Naho hanze ya Afurika ahandi hateganijwe imvura ni muri Canada, Ottawa ndetse ni Geneve mu Swisi ariko ipariho ku munsi wejo hazaba hashyushye cyane bazagira degrés Celsius 46 ku masaha ku gicamunsi na 36 ku masaha ya mugitondo. Tugarutse iwacu hateganijwe ko izuba rizarasa saa 12:00 umwe za mugitondo rirenga saa 12:07 z'umugoroba tubifurije kugira ijoro ryiza.